Ibihe byiza kuri mwese mwesemo kwicya BTN TV muri aya masaha uyu numwe tubageza amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Gatsibo umwana yishe se umubyara kubera amakimbirane ababyeyi be bari bafitanye. Naho umurenge wa Kanyinya umugore n'umwana we bari biyahuye muri Nyabugogo abaturage baratabara. Ukuntu yarataye umwana muri Nyabugogo. Reba ukuntu akwemeye kariso akanyara imbere y'abagabo. Maje kumwurutsa mbwira abandi ba mati mucunguri ya mama urukirije umwana hariya ku mazi katagiye kumujugunya. Yaje avuga ko bamusenyeye inzu. Abasha kubabunane kubyakira mu mutima we wajya kwiyahura. Naho mu karere ka Bugesera mu rugo rw'umuvuzi gakondo hasanzwe abantu amazu kwezi yarafungiye ku kandoyi. Bavuga ngo uko ngoye mu mutwe akungimba numva mu mutwe ari hazima batangiye nziritse inyuma n'imigozi ibiri aho kugira ngo ahore agenda kandi nta mbaraga afite zo kumwirukana nibo hanyuma ndavuga nti nimumpe ikintu muhambire byubusa n'imisi ibiri wenda birababituje. Aze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Aya makuru kandi yakunyura live kuri Facebook akaba ari BTN TV Rwanda. Minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu yatangaje ko abitwaza imyemerere yabo bagashaka kwigomeka kuri gahunda za leta ndetse no kugumura abandi leta izajya bakura mu bandi abagahugurwa. Ni mu gihe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwo rutangaza ko ibyo bakora bigize icyaha iyo bafashe bakorerwa dosiye ubundi igashyikirizwa ubushinjacyaha. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze barushimwe Bihoyiki Kevin Christian. Yifashishije ingero z'aho biyirutse kuba inyanza mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda aho abaturage babwiraga abandi ko kugirika imyumbati ku bishyimbo ubutumye isambana kandi nawe ububaye umufatanya cyaha ku basambanyi ndetse n'urugero rw'abahanuye ibinyoma by'imperuka umwaka w'2000. Alfred Gasana minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu yavuze ko imyumvire nk'iyi idakwiriye bityo leta itazihanganira abakangurira abanyarwanda kwigomeka kuri gahunda za leta. Bakababwira bati yifashe imyumbati n'urugero ukagereka ku bishyimbo ubwo ibyo bishyimbo n'imyumbati biba bisambanye bityo rero baturage turabasaba kutongera guteka ibiryo bigeretse ngo mubigereke kuko usa utumye ibiryo bisambana ubwo n'abasambanye kandi abazabibazwa n'Uwiteka. Noneho ntibabivuga no mu nsengero barimo gusa bagahera kare kare mu gitondo bigisha urugo ku rundi rwose kumufata ukamushyira ahantu ukamwigisha umubuza guhura n'abaturage muri rusange kugira ngo ahinduke ibyo ntabwo byaba kirazira kubikora. Noneho n'abakwirakwiza ibihuha ubona ngira ngo bice igikuba mu baturage kandi n'icyaha gihanwa n'amategeko. Umunsi w'imperuka wageze ngira ngo abari bakuru hano murabyibuka nko mu mwaka w'2000 ndabyibuka hari abari batanze n'amasaha y'uko isi iri burangire aburi ibiti kugira ngo umunsi w'imperuka nuza ugerere ku bahagaze ku isi abari mu biti bo bagume mu kirere umunsi w'imperuka uri burangire ngira ngo bongere bamanuke basubire ku isi. Sinzi imyumvire uko ari imeze ariko ababikora bakagwa noneho bakanyuranya n'ibiteganywa n'amategeko barafatwa bagakurikiranwa n'ubutabera bakabiryozwa. Mu gihe mu kwezi gushize Minisiteri y'Ubuzima yatangiraga igikorwa cyo gukingira abana bari munsi y'imyaka 5 y'amavuko bahabwa urukingo rw'imbasa hari ababyeyi banze ko abana babo bahabwa uru rukingo ibitanagiye kuri hari nabo byagoye gufata urukingo rwa COVID-19 ubwo iki cyorezo cyugarizaga isi abenshi bakaba barashingiraga ku myemerere yabo bavuga ko ibi ngibi bidakwiriye ndetse biri kuzana imperuka. Umunyamabanga mukuru w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Colonel Janot Ruhunga avuga ko abajya bagwa muri iki cyaha bakorerwa dosiye bagashyikirizwa ubushinjacyaha kuko ibyo bakora bigize icyaha cyo gushishikariza abandi kwigomeka kuri gahunda za leta. Abantu ntabwo bakwitwaza imyemerere ngo bumve ko ari uburenganzira bwabo busesuye kandi bifite ingaruka ku bandi. Yabivuze neza yatanze ingero ariko no mu gitabo cyacu cy'amategeko hano ikintu bita gushyira undi mu kaga kirahanwa. Ikintu bita kugumura abantu babangisha leta gahunda za leta kirahanwa. Benshi muri aba ngaba bagiye bafatwa yanze ko abana bakingirwa imbasa ni umwemerere n'imyemerere bakingiza abana imbasa ariko abo bana
batware umutungo wawe n'abana b'igihugu bataragira ubushobozi bwo kwifatira icyemezo iyo bafungiranye mu nzu kandi ko bajya gufata urukingo rw'imbasa tumufata nk'umuntu ushyira abandi mu kaga icyo gihe tumukora gusa pamoja no kwigisha ariko icyo gihe ushaka ushyira umuntu mu kaga urakurikirana niura urubyuka mu gitondo ukirwa umubwiriza abantu banjye gahunda za leta ngo ni imyemerere ubu uri mu cyaha cyo gukangurira abantu kwanga kwigomeka kuri gahunda za leta icyaha cyo kurwanya ububasha bw'amategeko gihanwa n'ingingo ya 205 y'itegeko rihana ibyaha n'ibihano muri rusange aho ivuga ko umuntu wese ushishikariza abandi kwigomeka ku byo amategeko ateganya abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kiri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7 ariko iyi ngingo ikanateganya ko ibi bihano bishobora kwikuba igihe cyose gushishikariza abandi kwagize ingaruka mbi ibarushimwe biwoki Kevin Christian BTN TV i Kigali. Kevin Christian, reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango ku polisi y'u Rwanda yemeje impanuka ikomeye isha polisi babiri bari bahekanye kuri moto bakagonga imodoka y'ikamyo bagahita bitaba Imana. Reka byinshi kuri inkuru tubibaze Mahoro Samson. Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Buhoro mu rukerera rwa mu gitondo ahagana saa 10:05 humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'abapolisi babiri bavaga mu karere ka Muhanga berekeza mu karere ka Ruhango baza gukora impanuka maze bahita bitaba Imana. Bari basanzwe bakorera mu karere ka Ruhango kuri stasiyo ya polisi iherereye mu murenge wa Ntongwe ahazwiho mu Ikebero. Bari batwaye moto ya JS ifite plaque ya RF 112 R maze baza kugonga ikamyo yari iparitse ku ruhande rw'umuhanda. Ni ikamyo ifite plaque ya RF 734 C. Aba ni bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV batuye muri uyu mudugudu wa Nyarutovu bavuga ko ngo iyi mpanuka ikimara kuba bihutiye kuhagera ariko ngo bakihagera basanze abo bombi bahise bitaba Imana ako kanya. Nageze twasanze nyine moto ye bayinjiye muri iyo kamyo ako kanya rwose twageze twasanze bitaba Imana. Nabyutse numvise moto ikubise kuri iyo modokari noneho mbyuka njya kureba uko iyo moto iki uko ibimeze. Yego. Mageze nibyo wageze bwa mbere. Yego. N'abashoferi mu kigenzi. Nsanga abo bahungu uko ari babiri bapfuye baguye. Kuko n'amaraso yari yatembye ubona ntawegura umutwe kugera ubwo bahamagaye kwa muganga. Muganga ahageze asanga n'ubundi barangije. Kugeza kuri bavuga ko ngo iyi kamyo imaze iminsi 3 yarapfiriye muri aka gace ndetse ngo atari abapolisi bonyine bahakora impanuka bitewe nuko ngo masaha nimugoroba hari n'umunyonzi ngo waje akayigonga nawe ngo akaza kujyana mu bitaro bya Kabgayi. Ati mukuru wanjye atakoze impanuka hepfo mwireganiragwiri akubise imodoka atiri mu muhanda ati none mutwe urabereza itabarugiye. Nuko byagenze bizatuza turahagera dusanga yavuye amaraso menshi cyane. Aba baturage bakomeza bavuga ko ngo moto za Jesse zagakwiye kuba hazakorerwa ubuvugizi kugira ngo zibone amatara abonesha bitewe nuko ngo iyo bigeze mu masaha nimugoroba usanga izi moto ziba zifite amatara muri kagake ibikunze no guteza impanuka ku batwara moto za Jesse. Banagaragaza ko kandi muri aka gace bari basanzwe bafite amatara yo ku mihanda ariko ngo hashize ibyumweru birenga bitatu aya matara yo ku mihanda yarazimye kubera ngo ikibazo cya transfo yaje gushya maze ngo ikaza guturika. Bakifuza ko ngo n'aya matara yo ku mihanda aramutse acanwe byagabanura impanuka zikunze kugaragara muri aka gace. Kandi amatara ahangaha rwose amaze igihe kinini rwose ataka natwe ubu ni umwijima ni ukugenda ninjoro udafite itoroshi ntabwo ntukoresha umuhanda byabugenewe. Ariko n'abariya polisi bavugaga yuko ajesi zira moto zabo zidakunda kugira urumuri niyo mpamvu baje bagongamo. Mu byifuzo nanone by'aba baturage bavuga ko ngo mu gihe imodoka ifiri mu muhanda wa kaburimbo ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ngo ryagakwiye kuba riri hafi ngo kugira ngo rikumire impanuka. Ibyo na bamwe mu baturage bemeza ko n'iyi modoka yagize uruhare runini cyane mu gutuma izi mpanuka ziba. Barifuza ko ngo iyi modoka yakorwa maze igakurwa muri uyu muhanda ngo nawe ubundi ngo bitari ibyo irakomeza kugenda iteza impanuka za buri kanya. Mbese ifite mu ruhare
yariri mu muhanda urabona uruhande rw'iburyo irarufunze ifunze umuhanda uruhande rw'iburyo yarufunze abibumoso barimo barazamuka uruhande rw'iburyo rurafunze burundu ntubona ahantu nyura abantu baraza bikubitamo nyine se bari kubura kwikubitamo gute kandi hana kinyoteri ifite irimo gucana nge niko nanavuze ntikugira na kinyoteri ziri inyuma turasaba kugira ngo polisi ahantu haba habereye impanuka nkakuriye umutekano wapfuye mu muhanda izagize ihagare paka igihe impanuka ihaviriye mu nzira ihamaze iminsi igera muri ibiri ihafite uruhare kuko nta matara y'inyuma ifite kandi noneho n'akari akantu bashyize mu muhanda ka triangle ikagaragara neza kuko ntabwo kujuje ibyangombwa ngashyigikira ibintu by'ibibuye kandi buriya mu mategeko y'umuhanda nta kindi gikoresho ugomba gushyira kuri triangle ugomba kuyishyiraho uko yabugenewe Bamwe mu bakanishi bari bari gukora iyi modoka bavuga ko ngo ubwo impanuka yabaga bagiye kubona bakabona imoto igonze imodoka ngo bari bari gukora ubundi bavaho ngo bikubita muri kaburimbo ibyatumye bahita bahasiga ubuzima nibwo inzego zitandukanye zihutiye kuhagera maze ngo barebye mu byangombwa byabo basangana abapolisi bakoreraga mu karere ka Ruhango aho bakoraga kuri station ya Nongwe ahazwe mu Mwikebero shobora kuba habayeho kuba yihutaga kuko kuko nabyumvise rwanya no gupangura vitensi ngo ahagarare biranga bakubisemo yari yayigezeho baturutse ku motari wiraye namenye ngo ese pfu bimeze bite amatano kubatana akantu kintu kibazo shobora kuba habayeho kuba yihutaga kuko nabyumvise rwanya no gupangura vitensi ngo ahagarare biranga bakubisemo yari yayigezeho baturutse ku motari wiraye namenye ngo ese pfu bimeze bite amatano kubatana akantu kintu kibazo ashiduka yinjiyemo rero umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye nawe yemeza aya makuru avuga yuko ngo aba bapolisi babiri bamaze kwitaba Imana bakoze impanuka ngubwo bagongaga ikamyo bari kuri moto maze ngo bagahita bahasiga ubuzima avuga ko ngo kugeza kuri ubu bagikora iperereza kugira ngo bamenye icyateye impanuka muri uru kerera mu karere ka Ruhango bari ku saa 10 habaye impanuka ya moto yagonze imodoka rero nago na amakosa nayashyira kuri nyiri ikinyabiziga kuko cyari kinaparitse ku ruhande rero ibyo byose nibyo iperereza rishaka kuza kugira ngo rijye kureba turebe uko byagenze amazina y'abapolisi bishwe n'iyi mpanuka ni PC Mushabe Freddy ndetse na mugenzi we IP Ngabo y'Imana Jean Felix kugeza kuri imirambo y'abanyakwigendera yahise ijyanwa mu bitaro bya Kabgayi Amoni Habimana nawe yahise ajyanwa mu bitaro bya Kabgayi ariko amakuru umunyamakuru BTN TV yaje kumenya nuko uyu munyonzi nawe yaje guhabwa transferi imujyana mu bitaro bya Kaminuza biherere mu karere ka Huye abapolisi bishwe n'impanuka Imana ibakire mu bayo iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu kagari ka Buhoro ndi mu ntara y'amajyepfo dukomeje n'andi makuru twabateguye katiwe ku meza hano mu mujyi wa Kigali aho kuri uyu wa kane murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge umubyeyi n'umwana we bari bagiye kwiyahura muri Nyabugogo abaturage baratabara byinshi kuri inkuru na Remy Ngabonziza Ni kuri uyu wa kane ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kanyinya ahagana isa saba z'amanywa nibwo umubyeyi uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko we n'umwana we yafashe umwanzuro wo kujya kwiyahura nk'uko bamwe mu babashije kuba bagera hangaho uyu mubyeyi yaragiye kwiyahurira babidutangarije uko byagenze umumama yaje avuga ko bamusenyeye inzu abasha abanane kubyakira mu mutima we wajya kwiyahura nuko nafite n'umwana ndikubona igikorwa cy'ubugizi bwa nabi ku babyeyi bari gukoreshwa n'umujinya cyangwa n'uburakari burarimbanyije nari ndahangaha kwanjye nari ncuruje imbada mbona umubyeyi aje ahetse umwana agera hariya ku mazi aramwururutsa amaje kumwururutsa mbwira abandi bamama ati mucunga uriya mama urukirije umwana hariya ku mazi katagiye kumujugunya nibwo tumuhanze amaso umwana amwurutsa amufata mu ntoki akajya amubwira amagambo menshi umumama twari turi kumwe ndamubwira ati wabe hafi najya kumuta uhita umufata
ubwo nibwo agiye kujugunya amafasha akaguru nakaboko umusore wari afite amufata wa mama na ahita mwambura umwana uramubyeyi mu buzima usanga twega nago tumuzi tumubonye gutya hano kuri Nyabarongo aje hano ku mazi navuga yuko ngo aje kwiyahura kwa ko ngo bamusenyeye ubwo uyu mubyeyi ngiye ikintu nabona ndifuza ko mwamunjyanira rwose akajya gutozwa umuco w'ababyeyi urabona ukuntu nshingiye kukuntu arimo kudusabya ababyeyi reba ukuntu yarataye umwana muri Nyabugogo reba ukuntu akwemye kariso akanyara imbere y'abagabo hariya adusebya yerekana igitsina mu bantu ibyo ni ibintu ariko aravuga yuko impamvu ari gukora ibi ngibi ariko ntabwo bamusenyera arabeshya atuye harugura atuye harugura hanga singurana n'umugabo we ntabwo badusenye turakodesha niko avuze mumutwarire uyu mugore dusebeje kandi hose uzajya ubona abagore biyandaritse gutyo yuhita batujyanira kuko badushebeje zino nzoga zitwa ngo ni dondo ubwonko umugore uzamarira ubinywa wese muzajya mujya kumufungira ndabivuze mwene muzima ndebera rwose biriya ni ibintu koko mwabantu iby'uku gushaka kwivana kuri iyi si y'abazima kandi bikomeza bishimanyirwa n'uyu mugabo we aya mazina yo nitwa Nsabimana Vaste aba nari ni mu kazi noneho nundi nabuze mbwira ngo umugore ngo yaje guta umwana mu mazi ubwo nse nyine numva ndashikagurutse nza nirukanka mpageze nsanga abayobozi bwa bose ngo mushyize hasi ubwo nari mpageze abantu bakambwira ati nimukubite nabwiye nimukubise n'ubundi wajya gufungwa nkajya mu cyimbo cye nkubura nabwiye ubuyobozi bukurikirana ibyago ko ndabizi ko ukunda gukoresha ukuri butajya bubera ubwo nyine nkayo ikunze gukora ngo yari afite ikihe kibazo hari ikibazo ukeka ashobora kuba yari afite nta kibazo yari afite gusa ikibazo akunda kugira ni umuntu ushobora kubyuka mu gitondo no kugira ngo ajye undi mu kazi akabyuka yigira mu kabari anywa inzoga akajya nimugoroba anywa inzoga mbese nta ameze nk'utuze nyine ko namubona ko ntabwo ajya aha umwanya umurimo wajya gukora ndetse no kubyukira mu kabari n'uburaya umuyobozi w'uyu mudugudu nawe akaba yagize icyo avuga gusa akagaragaza ko uyu mubyeyi ashobora kuba afite ikindi kibazo akaba ariwe ahera agasaba ko yakagombye kuba yakitabwaho nitwa Musabyimana Matiye umuyobozi w'umudugudu wa Rutagara ya mbere uyu mudamu aje biragaragara ko asa n'uwasinze cyangwa simbizi ashaka guta umwana mu mazi abandi badamu rero bagenzi be bamubona ataramutamo barahagera nibwo baduhamagaye bamufashe bamubuza gutamo umwana ariko we amakuru ari gutanga ntago ari guhura yavugaga ko avuye mu gasirata kubera ko bamusenyeye ariko n'amakuru dufite ntago ariho aba kuko n'umugabo we batandukanye ari hano ahubwo yabaga ku gatare hejuru muri Kigali uretse ko umugabo batabanaga urabona yuko nyine yaragiye kwijugunya namwe muhari kandi wabibonaga nk'ubuyobozi icyo tukikoze turi kuvugana n'inzego zindi zidukuriye kugira ngo zihagere bamufate bagende bamuganirize bamukasoringe tumenye impamvu ye niba ari uburwayi bwo mu mutwe cyangwa ari ukubera inzoga ikiri kubimutera kimenyekane amazina ye twayamenye yitwa Ntakirutimana Oliva ubutumwa ku baturage cyane ni ukwirinda ibiyobyabwenge kandi ubutumwa ku baturage ikindi ni ukujya dutangira amakuru ku gihe kuko n'ubu ngubu iyo hataba abaturage ngo batangire amakuru ku gihe yari gupfa n'umwana we ugasanga baguyemo bibaye ikibazo tuba ku baturage cya mbere rero kwirinda ibiyobyabwenge kandi ikindi gutangira amakuru ku gihe hakiri kare kugira ngo abantu babeho gukumira kugira ngo ibyo bintu byose turusheho kugira igihugu gifite umutekano kandi gifite abaturage beza ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru uyu mubyeyi yari amaze kuba yatwarwa n'inzego z'umutekano Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kanyinya naho sosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda ifatanyije na kampani yitwa Inkomoko batangije ku nshuro ya gatatu gahunda ya Level Up Your Biz igamije gufasha urubyiruko rufite imishinga myiza kwiteza imbere Remi Ngabonziza afatanyije na Ndahiro Valence Papi badutegura inkuru ku buryo burambuye ni gahunda ije ku nshuro yayo ya gatatu aho kampani y'itumanaho ya MTN Rwanda ifatanyije na kampani yitwa Inkomoko yatangije ku nshuro ya gatatu iyi gahunda yise Level Up Your Biz iyi gahunda yashyizweho kugira ngo hatezwe imbere ibikorwa bya rwiyemezamirimo b'urubyiruko mu rwego rwo kugira ngo biteze imbere ndetse banabashe kuzamura urundi rubyiruko bamwe mu bakikirijwe iyi nkunga kuko babishimangira nitwa Kubwubuntu Ismail Kubwubuntu Ismail nkaba ndi umuyobozi wavuga ukire initiative
akaba ari ikigo gifite ikoranabuhanga rikoreshwa mu buvuzi aho duhuza inzobere mu buvuzi ndetse n'abarwayi bakeneye izo serivisi z'ubuvuzi ariko cyane cyane mu gice cyo kwita ku buzima bwo mu mutwe nk'igice gikeneye ko umuntu yabona izo serivisi mu buryo bumworoheye hataje mipfunwe cyangwa ibiciro bihenze cyangwa kugorwa no kubona aho ziherereye cyane ko zidakunda kuboneka mu mavuriro menshi. Twatsinze turi batatu, twari umwe muri abo batatu. Icya mbere byari ukubasha kugira business ifite intego kandi iyo ntego ikaba ishobora kuba ikemura ibibazo bya benshi. Ikaba ari intego ishobora gukemura ibibazo bya benshi cyane cyane nk'uko tubizi ikibazo cy'indwara zo mu mutwe ari ikibazo gikomeye cyane cyane cyugarije urubyiruko kandi natwe twatwara urubyiruko ruri kugerageza gukemura icyo kibazo nako tugikomeje no kugikemura hanyuma ikindi cya kabiri byari kuba ari business ikoresha ikoranabuhanga icyo twari tubyujeje twari dufite urubuga cyangwa ikoranabuhanga rikora kandi neza twe twatangiye no kwakira abantu ariko batari benshi hanyuma tunabasha kugaragaza ibyo dukora kuko hari kimwe kijya kiba nk'ama business matoya nkatwe usanga akora ariko ntabyandike cyangwa agira ukuntu yabigaragaza biba byiza ya buri gikorwa cyose ukoze ugira uburyo ucyandikamo ndetse ukanabika n'izo nyandiko ku buryo abandi bagusuye cyangwa abandi bashaka gukorana nawe babasha kubona ibyo uri gukora nibyo wakoze mu gihe cyatanguye. Icya mbere mbere yuko tujoininga Level Up twari dufite ikibazo cyo kutabasha gusobanukirwa isoko turi gukoreraho kubera ko ni n'ikibazo tunahuza n'abandi abari urubyiruko rufite ubumenyi mu kintu bashaka gukora cyangwa mu gitekerezo bafite nkanjye nari mfite ubumenyi mu bijyanye n'ikoranabuhanga ndi kumwe na mugenzi wanjye ufite ubumenyi mu bijyanye n'ubuvuzi ariko tudafite ubumenyi ko business ikorwa ndetse tutanazi icyo sosiyete nyarwanda mu by'ukuri ikeneye rero ibyo ari ikintu cy'ibanze kuko ntago twari kubasha gucuruza ako gashya tuzanye tutari kubasha kugahuza n'ibyo sosiyete nyarwanda ikeneye rero byari ngombwa ko tubasha kubanza kumva icyo kintu mbere na mbere icya kabiri tukaba twabasha nanone gusobanura neza ibyo dukora ku buryo umunyarwanda wese abasha kwibonamo uburyo iyo serivisi ayikeneye cyangwa se n'undi ushaka kudushyigikira abona impamvu yo kudushyigikira mbere yaho ntabwo twabasha kumva neza ibyo ngibyo ukwiyemo ko twe dufite ubumenyi mu guhanga ko gashya. Leta Rwagasore umuyobozi wa Inkomoko ifatanyije na MTN muri iyi gahunda aragaruka kuri byinshi biteze ku rubyiruko ndetse n'iki gahunda yaje kumarira urubyiruko. So umwihariko w'umwaka ni digitalization ni kuvuga ngo turi focused ku ma businesses afite ikintu kiri digital digital ikintu kijyanye n'ikoranabuhanga hanyuma novuga ikintu uruhare rwacu mu Nkomoko ni kubaha business trainings ku ba developer kubafasha kumva business zabo kubafasha ku reachinga more customers kubafasha ku rizinga sales revenues no kubasha kubafasha ku mbese urubyiruko kubafasha kushaka kongera abandi bakozi muri izo companies zabo creating jobs. Dufite amaprogramu atandukanye uretse ya MTN Level Up UBS dufite amaprogramu atandukanye dukorana dukorera mu mpunzi cyane dukorera muri dufite amaprogramu atandukanye n'andi ma organizations dukorana na Plan International dukorana na Save the Children dukorana na Bank of Kigali nk'ibimubonye n'umunsi nabyo dukorana na MTN dukorana n'abantu benshi batandukanye GIZ ayo maprogramu yose atandukanye hazamo abajene hazamo urubyiruko muri urwo rubyiruko tuvuga kuva ku myaka 18 gushika ku myaka 35 urwo rubyiruko rero ruboneramo inyungu nyinshi ni ukuvuga ngo baba baje batazi ukuntu bashobora gukora business tukabigisha gukora business tukabigisha gukora umushinga wabo tukabigisha ku commercializing tukanabigisha kugira ngo bashe kubona bashe kurikinga abakustomers babo ngira ngo mwabyumvise kare umwe muri bo yavuze ati kugira ngo nanje inkomoko yamfashije kugira ngo numve ni kihe
nikiye kibazo ngiye gusubiza cyangwa ngiye kwaddressinga kiri muri community nibaza ko ico kibazo cy'ambere tubona ikindi kintu tubaha tuha financial service tuha financial modeling services tukabaha sales and marketing tukabaha taxation tukabaha na doing business in Rwanda how do you do business in Rwanda so ibyo byose rero bigenda bibungirira ubumenyi bibungirira gushobora kubasha gukora business zawe neza mu Rwanda tumaze kurarana n'aba naba gwemeza mirongo ine na batatu ibihumbi mirongo ine na bitatu kuva dutangira inkomoko hashize imyaka 11 umuyobozi mukuru w'iyi sosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda Mapura Bodibe yavuze byinshi kuri iyi gahunda ashimangira ko mu gihe urubyiruko rubayeho neza ikindi rufite icyo rukora rubasha kwiteza imbere rukanazamura igihugu muri rusange kandi ko iyi gahunda ije ku nshuro ya gatatu idacikirije kuri ubu ahubwo ari gahunda izakomeza bikagera ku rubyiruko rufite imishinga izabasha kubateza imbere bityo igihugu kikaba cyiza ku bufatanye n'uru rubyiruko ni nkuru ya Remingabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali andi makuru twabateguriye reka tuyakomeze mu ntara y'Iburasirazuba umurenge wa Mayange wo mu karere ka Bugesera ku muvuzi gakondo hasanzwe abarwayi yari yaraziritse ku nshimangizo abashinzwe aba bavura bavuga ko ibi bidakwiriye reka byinshi kuri inkuru tubaze Jeremie Iradukunda igicu ubona ko gifite imvura hari saa saba z'amanywa nibwo umunyamakuru wa BTN TV yarageze mu murenge wa Mayange mu kagari ka Gakamba umudugudu wa Gakamba mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba uru rugo mubona inyuma yanjye n'urw'umubyeyi witwa Manirafasha Philomene akaba ari umuvuzi gakondo unabifitiye ibyangombwa gusa iyo winjiyemo imbere usanga harimo abarwayi baziritse amaguru ndetse n'amaboko bazirikiye inyuma umwe mu baganiriye na BTN TV yavuze ko muri we umva ari muzima ariko nanone kwirirwa bamukize kandoyi bamuzirikiye inyuma ndetse bamuziritse n'amaguru ngo ari bimwe mu bikomeza kugenda bimushegesha cyane iyo kubera impamvu bakuzirika ni iyihe ntabwo nyiza kuba bavuga ngo kungwa mu mutwe ariko njye mba numva umutwe ari hazima iyo bamwambiye ntabwo mbabara ahubwo uko bigenda bitinda niko nyimba ngenda numva biri kugenda bindya ubu ndi kumva mumetse cyane hejuru nijoro mba mambiriye mba ari kugenda hasa harambuka kumva neza ndumva bisa nk'ibyoroshye kuko barimo bamambura kumambura kuva boroheje batangiye nziritse inyuma n'imigozi ibiri ndabona bakwiho n'undi byanze bikunze biri kugenda bigera neza bamwe mu barwaza babazanye aba barwayi bavuga ko impamvu abangaba babaziritse akenshi baba bafite ngo ibibazo byo mu mutwe bagahitamo kubazirika amaboko n'amaguru n'ukuntu yanduhije nafashe inuza mbonye mbonye mbega yirukanse kumufata bingoye hari abantu bampamagaye nubwo nibo babanzanye bamunzaniye namushatse namubuze ngeze hano rero ndavuga nti aho kugira ngo ahore agende zari nta mbaraga afite zo kumwirukanka nibo hanyuma ndavuga nti nimumpe ikintu muhambire byibuze n'iminsi ibiri wenda birababituje ba dufite impungenge ko ashobora kugenda cyangwa se akaba yarwana akangiza ibindi bintu abarwaza se nkanjye kubera mfite umwana ntago mbaryamamo hagati haraho nihengeka nkaryama ku ruhande rwa Manirafasha Philomene akaba ari nawe muvuzi gakondo wavuraga aba baturage nawe yagarutse ku mpamvu zituma abazirika ku nshimangiro ziba zishinze mu nzu nk'aba basazi nyine nk'aba barwaye ikibazo cyo mu mutwe baza bambwira ngo bavuye indera ngo byananiranye ubwo rero iyo dusanze ari abavuzi ari abarwayi barwaye indwara z'amashitani yo mu miryango uhitamo ukamufatisha kariya kanoza kugira ngo adakomeza biriya bitambaro wabonye biriya bitambaro tuba twabazirikishije kugira ngo batagenda
ruhande rwa Nyirahabineza Gertrude umuyobozi w'abavuzi gakondo ku rwego rw'igihugu ari kumwe n'abandi bayobozi bayoborana yatangarije BTN TV ko ibi bibazo bagenda bahura nabyo umunsi ku munsi ariko kazi gatoroshye bakora ngo bagenda bakora isuzuma kugira ngo ahanga hagaragara ibibazo bayi babihagarika mu maguru mashya tugenda dusorera abavuzi gakondo hirya no hino hatandukanye aho tugenda tureba tukabona ko bamwe barenze ku mabwiriza bakabije ariko tukagerageza kwitabaza inzego z'ibanze tukitabaza inzego z'umutekano nk'ubu turi mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange twageze ku muturage umwe bamwita Mama Rose ariko yitwa Fromina aho twasanze acumbikiye abarwayi bamwe bashyize ku nshumangizo imwe bazirikagaho amatungo barahuciriye ubwo rero twasanze yabacumbikiye biba ngombwa yuko tubakurayo twitabaza inzego ariko dushimira n'ibitaro bya Mayange yuko byaje bikadufasha bigahita bibakura iyo mwanya nta gutinda dushimira n'ubuyobozi bw'umurenge bwadufashije guhita budufasha icyo gikorwa ariko twongera twibutsa Minisiteri y'ubuzima kudufasha bakadukorera ubuvugizi ndetse nabo bakaza tukafatiganya gukora uyu murimo ndetse na Minaroc kuko aho ubuvuzi gakondo buvuye naho bugeze hari hashimishije ariko hakomeza kubonekamo abakomeje kwiyitirira uyu mwuga ari nabo batuma hazamo ibyo bibazo Aha kandi niho bahera basaba Minisiteri y'ubuzima kuba yabafasha ikagira ibyibunganiramo kugira ngo akazi kabo karusheho kugenda neza. Twasabaga ko rwose ari ibishoboka Minisiteri y'ubuzima yareba kubigenza tukabona essence tukabona uburyo bwo kugera kuri tere kugira ngo tubashe gukomeza gukora aka kazi turengera amagara y'abagana bavuzi gakondo bakora ibidakwiriye dukomeza no gukora ubwo bukangurambaga. Jewe na komite yanjye dukorana muri aka kazi. Saha gusa kandi hagaragaye ibi bibazo bikomeje kugenda bigaragara budore ko no mu karere ka Gakenye ho mu ntara y'Amajyaruguru mu minsi yashize ngo hagaragaye umubyeyi wapfiriye ku muvuzi gakondo ariho umuyobozi w'abavuzi gakondo ku rwego rw'igihugu adahwema gusishikariza abaturage kuzajya bagenzura neza ndetse kandi akanasaba ubufatanye bw'inzego z'ibanze kuba bwazajya bubafasha ibibazo bikaba byaciye gusa kubw'amahirwe aba barwayi bari barwariye muri uru rugo rw'uyu mubyeyi ndetse batwa ku kigo nderabuzima cya Mayange kugira ngo bakomeze kubakurikirana mu gihe uyu mubyeyi witwa Manirafasha Feromene wavuriraga mu rugo iwe we yari akiri kumwe n'inzego z'umutekano nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Bugesera ho mu ntara y'Iburasirazuba koze Jeremy Iradukunda n'abakoresha gare ya Nyabugogo n'abatwara ibinyabiziga baratabaza bitewe n'icyapa ngo cyashyizwe ku marembo y'iyi gare kibuza imodoka kwinjira muri gare izi zivuye Remera Gatsata ndetse n'iziturutse mu ntara y'Amajyepfo bakaba bavuga ko biri guteza ikibazo cy'ubucucike bukabije reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Ndahiro Valence Papi ishize mu nyirabwenge nk'umuntu nawe utekereza neza mu mare ni nk'uko afata icyapa ukagitera ku rugo rw'umuntu ku gipangu cy'umuntu kamubuza kwinjiza imodoka mu gipangu cye. Kuko igitabo icyo kigaragaza bigaragara ko nta modoka yemerewe kujya muri gare. Sibyo? Noneho muri feruje. Feruje nta round board irimo. Kugira ngo ibinyabiziga bibisikane bigenda bizenguruka. Bishatse kuvuga ngo izivuye mu mujyi n'iziva ikirura zerekeza mu mujyi. Feruje zirekuye. Ese izi zaturuka mu gasyata. Bavuze ko zijya kuzenguruka zikaza muri gare. Zizabona umwanya ryari? N'abatwara ibinyabiziga ndetse n'abakoresha ikigo gitegerwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo kuri ubu barimo kurira yo kwarika nyuma yaho hashyizweho icyapa kibuza imodoka ziva mu byerekezo bya Gatsata Remera ndetse na ziva mu Majyepfo zigakumirwa kwinjirira mu bwinjiriro za zisanzwe zikoresha bikazisaba kujya gukatira muri feruje zihuriramo imodoka ziva Kimisagara iziva mu mujyi wa Kigali bigateza ikibazo cy'ubucucike bukabije bayana amarembo ya gare ni gute umuntu atakwinjirira bigasaba kugira ngo ajye muri feruze kugira ngo aze kwinjira muri gare karibo bigiye guteza aho ikibazo kidasanzwe ibi bintu icyo cyapa ntituzi uko bizagenda rwose cyatubangamiye kubona nk'abashoferi kujya ngo uve umanuke uviriya ugere uko iyo utani hari muri feruje urakubita n'imodoka zivuye Kiruhura bakayambukiraga cyane ariko iyo kiri hano umuntu acamo kwita yinjira hano yinjira muri gare biraborohera neza hajya ngo ufate umuhanda uzamukira ruguru ujye gukora muri utani cyangwa ugere ku zimuka za Kimisagara biratubangamira cyane icyapa kirabangamye kubera ko iyo uzanye umugenzi ugomba kujya kuzenguruka iraruguru kandi aba yakubwiye aho ugomba kumugeza kandi nanone biteza mbutiyaje
kuko niba abantu barimo bazamuka umuntu washaka guhita agenda direct kongera gusubira kugaruka muri feruje bituma umugenzi yiramana ugasanga nawe urumva nakujye mu mwavuganye ntago biba bibaye byiza ese kimaze iki kiriya cyapa ngawo mbira noneho kirahari n'umupolisi arahari ubwo mbwira kimaze iki kiriya cyapa wenda sinzi niba mvuze mu kinyarwanda kitari cyo ariko ubwo kimaze iki kandi hariho n'umupolisi mu marembo ya gari ni iriye kosa ziba zakoze kugira ngo zinjire muri gare imodoka iri kwinjira muri gare aho isorera aho ipakirira noneho aho kugira ngo yinjire muri gare uyisabye kujya kuzenguruka muri feruze za Kimisagara muri feruze na narompo irimo hajyamo umutuku izindi zigahagarara izindi zigatambuka ubwo ibyo bintu bizemera nta logique irimo nta eba uko niko ngende kubibona no cyapa kiri kuduteza ingaruka yo kuba dukatira hano bajya gukatira muri feruje hariya hirya kandi bibangamye kandi ntambuke yaje igomba kuba iri hano nibyo kiri kubitera turasaba ko icyapa kidukuriraho kadushyiraho icyapa kikagidukuriraho tukabona ukuntu tuhakatira aba batwara ibinyabiziga cyane cyane izi modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange bakoresha ikigo gitegerwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo bavuga ko ibi byakozwe batabanje kugishwa inama nk'abafatanyabikorwa ibyo babona ko ibi bidakwiye ebwe badufatira imyanzuro nta nama twagishije ngo kandi kuko bari itegeko urabyubahiriza ariko biba bibangamye muri rusange ntibagishije abantu inama ngo ubabwire ngo ugiye gushyiraho icyapa ese murabona bizabangamira iki mu rujya n'uruza rwa transport wowe uraje usukiraho ikintu kibuza abantu gukora business ntiwabagishije inama kandi turabafatanyabikorwa babo turabafatanyabikorwa gute tutagishwa inama z'ibigiye gukora bo ntibadufashe nimba bashaka urujya n'uruza rw'ibinyabiziga ibijya muri gare bitabangamiye ibikomeza bijya mu mujyi natwe bizadufasha muri transport tugomeze dutere imbere ariko n'aterambere rizabaho ukoreye 5000 ukishyura 20 ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Irere Irene yadutangarije ko ishyirwaho ry'iki cyapa ari igerageza ngo ku buryo bashobora kubona ko kibangamye kikaba cyakurwaho ubundi cyashyizweho n'umujyi wa Kigali ariko umujyi wa Kigali nawo ntabwo upfa gushinga ibyapa gutyo cyangwa se na RTG hari ibikorwa remezo ishyira mu muhanda igira ngo abanza kuganira n'abagenzi be abafatanyabikorwa bashinzwe umutekano mu muhanda yego harimo rero ubusanzwe hari komite ngishwanama ishinzwe umutekano wo mu muhanda yashyizweho n'iteka rya perezida nimero 25 agakwego 01 ryo ku itariki ya 25 z'ukwa kabiri 2015 harimo rero muri iyo komite rero harimo inzego zitandukanye zireba uburyo bwiza umutekano wo mu muhanda wanogamo ni muri urwo rwego rero kiriya cyapa kiri imbere ya gare cyashyizweho mu rwego rwo kugira ngo hirindwe umuvundo w'ibinyabiziga ariko nkurikije amakuru mfite nuko cyashyizweho mu rwego rw'igerageza kugira ngo harebwe niba mu by'ukuri ikibazo nyamukuru gikeneye gukemurwa niba cyakemutse cyangwa se niba kiriya cyapa gishobora guteza ibindi bibazo bikomeye kurushaho so muri iyo ese rero hazarebwa ibyo ngibyo nibasanga hari icyo byakemuye kigumeho nibasanga hari ibindi bibazo kitakemuye ikibazo cyangwa se gishobora no guteza ibindi kivanweho n'icyapa kihamaze igihe kitarenze iminsi ibiri ariko abaturage bakaba bavuga ko ikibazo cy'ubucucike ndengakamere burimo kubera mu mahuranyirizo y'umuhanda by'ubwabyo bibangamye ikindi no kuba wazenguruka muri izi feruje kugira ngo ugere mu kigo gitegerwamo imodoka nabyo akaba ari undi musaraba icyo babona ko umuti urambye ari uko cyakabaye kivanwaho BTM TV mu gasantere ka Nyabugogo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi
Dukomeje n'andi makuru twateguye katuye komeze mu ntare y'Iburasirazuba aho umuturage witwa Nzirorera Celeste wari mu kigero cy'imyaka 70 y'amavuko wari utuye mu mudugudu wa Nyagasozi mu karere ka Gatsibo bikekwa ko yishwe n'umuhungu we biturutse ku makimbirane ababyeyi bombi bari bafitanye. Ibyahamijwe n'umuyobozi w'uyu mudugudu hari ku murongo wa telefone na mugenzi wacu Umuyange Jean Baptiste. Muri rusange bariho gaba urugo rwabo rwa n'umuyobozi ufite amakimbirane tugiye kumwana ryendeyemo ariko nibyo twari dufite abuhagarare muri urwo rugo kubera ko bagiraga amakimbirane hanyuma umwana akayahosha bakongera bakaryama neza bakabisubiriramo umwana akongera akabitandikamo niyo bari bafite mu rugo wenyine. Mu by'ukuri rero umusaza yagiraga amahane maremare arenze hanyuma yagira amahane ku mukecuru umukecuru akazamura birebire agatakuza akanirukana uwo mwana rero bari bafite mu rugo nibo bashaka kubajyamo hagati akabahuza birangira ba ejo bagurishije inka bari bafite y'ubudehe ariko barituye nani yabo bavunduraga bamaze kuyitanga babaha 20 umusaza afata 10 umukecuru afata 10 umusaza yigira ku kabari yinywera agacupa bisanzwe umukecuru nawe afata umwana wabo mukuru wibatse urugo rwe amuha 300 nk'uko yabazaniye umukiriya nyuma yaho birangije batake baragenda bararyama maze kuryama biba ngombwa yuko baza kugira ibibazo mu buriri bose baryamye hanyuma umukecuru asohoka asakuza kubera ko ni inzu twubatse nka leta y'ibyumba 2 na saba hanyuma asohotse asakuza umuhungu we nk'uko bisanzwe agagwahosha amakimbirane yabo bamusanze muri saro abarabyutse ajya kubwira umusaza ati muzehe wikora amakosa umusaza yari afite agafuni abagakubise wa muhungu aze gakubise wa mugore amaze kumukubita mu mutwe umuhungu abonye ibiraso bibiriranye ati muzehe tubanyisha tiranye turabonana umusore yamutira amushyira hanze amusunika aragenda agwira ikintu agwira ikintu umusaza atangira kugongera agaruka kurwanya na wa muhungu hanyuma biba ngombwa ko haba imirwano urumva umusore n'umusaza ntabwo barwana kimwe hanyuma abaturage barahura n'irondo ryari ryageze saa 4:45 irondo ribarahageze n'abaturage barahageze n'umuyobozi w'isibo ariko basanga kubera ko ntawe ukirwana n'undi umuhungu yagiye agwa igicuri kubera ko agafuni bamukubise n'umusaza nawe aragenda agwa aho ngaho kubera iyi ngufu z'umusore yamushyizeho hanyuma bashaka ukuntu babajyana kwa muganga ubwo biranga umumotari bamuhamagaye ahageze biba ngombwa ko basigana mu mafaranga umukecuru yagize ati barabatwara mu gitondo bose barabatwara mu gitondo ntabwo mwatwara umwe ngo udasigaye kubera ko irondo ryashaka gutwara umusaza kubera ko nibo barebaga afite ikibazo kirenze hanyuma kugira ngo umukecuru yemere ko batwara umusaza aravuga ati niba mutabatwara bose nimubihoreze bo mwaka amafaranga yo kubatwara bose biranga arababwira ati njye mundekera abantu banjye ahubwo mwisarira y'abantu ndabatwara mu gitondo ubwo mu gitondo agiye guhamagara umuhungu we wubatse baturanye umuhungu we ahageze nkaho yagahamagaye moto zose twari kwa muganga ageze akoze ku musaza akaba umusaza yumye ubwo nanjye bahita bamuhamagara ndirukanka njyayo kubera amakimbirane yabo nari ngarwe Nyanzi ngezeyo asanga umuhungu nawe uko yaryamye nawe asa nk'indembe asa nk'uwaguye igicuri kubera amaraso menshi yavuye ndamukangura ndamubyutsa urebye n'umusaza usanga umusaza yumye mpuruze inzego gutyo muri make n'umwana wishe se icyakozwe bafashe uwo mukecuru n'uwo musaza n'uwo muhungu inzego zishinzwe umutekano zabatwaye hanyuma umurambo bagiye kuwupimisha ubusaba utegereje ngo bagere tuwushyingure.
Meje nandi makuru twabateguye katiyo komeze mu ntare burengerazuba aho bamwe mu bacuruza ibikomoka ku mashyamba birimo amakara abane mu karere ka Nyamasheke baravuga ko babujijwe kunyuza aya makara mu kiyaga cya Kivu kandi aho bayakura ari mu mibande bakaba basabwa kuyanyuza mu muhanda kandi kuri bo bikaba bibatera ngo igihombo inkuri irambuye na Kimana Ernest. Aba baturage biganjemo imirenge ikora ku kiyaga cya Kivu mu karere ka Nyamasheke bacuruza ibikomoka ku mashyamba cyane cyane amakara bavuga ko amambere bakoreshaga ubwato bajyana amakara mu karere ka Rubavu nyamara mu minsi ishize baje kubuzwa ko batazongera kwenyuza mu Kivu ahubwo bategeka kwenyuza ku muhanda batababwiye impamvu ngo ntago byemewe ubuntu kwenyuza ku muhanda ku modoka tuyavana aho twatwikiye tukayajyana ku Kivu kamara kwageza mu cyambo tukajyana i Rubavu ariko akatubuza kuyatsura mu Rubavu bavanye bafashe amafaranga kuri sako buri kwezi ugomba kwishyura ariko byabihagaritse bigutera ikibazo cyo guhomba ukaza bakintu ishyura sako ubwo amakara barayafunze afungira ahantu bamaze kuyafunga amakara imifuko yose yaracikaguritse kongera kuyapakira byantwaye ibibazo iryo shyamba ribuze 150 maze kuri 150 kuryana ku isoko kuko byari byamaze guhomba bambaye 500 abakozi bose nayo nabuze bitabonetse kuko bikaba byase natwe turabyemera turanahagarika ariko twarahombye pe kuko twajyanaga igisenyi tukagusha tukazukishyura sako abana ku buryo babona ni n'amarezi y'ishuri ariko ubu ngubu rwose pe byaratugoye kugira ngo tubone amafaranga y'abana y'ishuri nta gitansi baduha baguca 100,000 nyine ko ayo makara agagenda agapfira aho ngaho ukagenda none wari kugira ute turemera turagenda dusa n'abapondekaye pe ubu twarahombye umva ntitwabona ukuntu twabibabwira aba baturage bavuga ko kugeza amakara ku muhanda bibahenda cyane kuko umufuka umwe ushobora gutwara 500,000 mu gihe kuyanyuza mu mazi batanga 1,500 ku mufuka baduhagaritse batubwira ngo ntabwo byemewe kujyana amakara igisenyi tuyacishije mu mazi ngo nizishiye ku muhanda namwe rero muramutse mutuye nk'imodoka mukayigeza hariya mwareba hariya epfo kujya uvana y'umufuka w'amakara ugeze kuri kaburembo urebe ukuntu wawugeza ku modoka nawe ni ikibazo kitoroshye ntiwabona ayo mafaranga wawutwarisha ukuriri epfo inepfo mu mukoko hantu tuba dutuye ugeza ku muhanda na 5 sinzi ko bawikorera ngo bawugeze kuri kaburembo ku cyambu ho duzi icya 5 gutyo bibiri yo twatwikiye mu ino misozi gutyo iyo turayashora nta kibazo ntiwatworohera bakaba basaba ko bakomorerwa bakongera kunyuza amakara mu kiyaga cya Kivu bayajyanye mu karere ka Rubavu kuko ubukene bubasumbirije bamwe ngo bari basabye amafaranga muri banke none abanyeshuri babuze uko bajya ku ishuri nyine turababaza ko ngo byamo ntago byemewe mwiza amakara ku muhanda ku modoka ko twasanga badufashe niba umuntu atwikiye amakara ku Kivu badufashe agere ku isoko nashaka dukurikirana batubaza hantu tubajyanye Rubavu ariko agere ku isoko nta bibazo bivutse kugira ngo ntibyemewe ngo guca mu mazi ngo guca kwa biriya byambu wanayajyana pe 100,000 barabinciye turarangiye dushyiramo ubu nibwo dutangiye turi kugira hashyiramo umuriro n'ubu bakatubwira ngo ntibyemewe ubu twayobewe icyo twakora ubwo rero twagira ngo namwe nk'abayobozi muzatubere abavugizi mutubarize icyo kibazo ubu rero icyo kibazo icyifuzo cyacu twagira ngo mutubarize niba koko bitemewe ko twajya dukora ubucuruzi bucururitse ngo tube twashora imari yacu aho igomba kujya umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke w'agateganyo Muhayezu Joseph Desire yakuriye aba baturage inzira ku murima ababwira ko icyemezo cyafashwe mu rwego rwo kurinda ibidukikije ndetse ko byari byaragaragaye ko aya makara atajyanwa i Rubavu ahubwo ajya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigatuma bangiza amashyamba kuko amakara hakurya ahenze cyane kugenda agiye i Rubavu yamara kugira akadeviya agakomeza ajya muri Kongo cyangwa se agiye no muri Rubavu agakomeza ajya muri Kongo ni urugamba rukomeye twabijyanye mu nama itaguye y'umutekano y'akarere tubiganiraho dushaka amakuru atandukanye tukanareba tugasanga no muri korodoro y'ahangaha ari muri Rusizi Karongi na Rubavu ni imyanzuro yari yarafashwe natwe tubona ko tugomba kwifata kugira ngo tubashe kubungabunga ibidukije by'ahangaha ni umwanzuro twavuga ko uremereye gufata cyangwa se n'abasanzwe banabikora babona abakora b'amafaranga umunsi ku wundi ariko inama twabagiriye mu nama zitandukanye abenshi twagiye tubamaga ku matelefoni babikoraga tubasaba ko bakoresha inzira y'ubutaka kuko n'abandi bakoresha inzira y'ubutaka dufite amakara ahangaha ajya Kigali anyuze mu muhanda dufite amakara ajya Rusizi anyuze mu muhanda twumva ko n'izo nzira zindi zahagarara kubera ko tubona ko kuzikurikirana cyane byari bitugoye cyane tugakoresha inzira z'ubutaka kubera ko zizewe yuko tuba tuzi ko amakara ari gusifika mu gihugu umwanzuro iyo ufashwe urongera ugakurwaho n'undi iyo bibaye ngombwa
ariko ubu ngubu turebye dinamike zihari biragoye cyane kuba twawukuraho kubera yuko tubona ko cyatumye tubufata na n'uwo munsi none kiracyari ibyangombwa dutanga nibyo gucuruza ibijyanye no gutwaraho destination yo n'umundi muhanda uracyahari nibaze dukoresha inzira y'umuhanda kubera ibibazo nabwe hejuru twabonaga ko bihari kandi bigoye no gukontrola nk'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze mu gihe aka karere kavuga ko bajyana amakara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abaturage bo barabihakana oya nta Kongo rwose pe twabaha n'abakiriya bacu bibugoye bakabavugisha igisenyi amashyamba ari mu karere ka Nyamasheke ari kubusa bungana na hektari 45 535 bingana na 48 % by'ubutaka bw'akarere kose Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke Ari naho dusoreje amakuru twe twateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Yves ari ku buhanga bw'ibyuma reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda